kubyerekeranye n'ingabire yo kwigisha Roho Mutagatifu atanga. Ubushize twazirikanye ko ubutumwa bw'umuntu wahawe iyo ngabire ari ukuvuga Yesu. Kuva ku munsi wa Pentekoste kwamamaza Yesu Kristo wapfuye akazuka, nkuko Pawulo intumwa atahwemye kubisubiramo. Nta kindi nashatse kwibandaho usibye kubamenyesha Yesu Kristo, kandi Yesu Kristo wabambwe ku musaraba, nkuko ubwe abivuga. Yesu Kristo wabambwe ku musaraba. Ni ibaruwa ya mbere y'abandikiye Abanyakorinto umutwe wa 2 umurongo wa 2. Pawulo intumwa rero mutagatifu yahoraga yamamaza Yesu, nibwo butumwa bwe. Ese wowe witwa ngo wigisha abandi, ubutumwa bwawe nubuhe niba atari Yesu? Niba atari Yesu wigisha iki? Wigisha nde? Ni byiza ko Yesu Kristo akangura umuntu wese uhagaze muri kiliziya yigisha bati ninjye wakohereje kandi ninjye ndashaka kumvuga. Nkuko ko bashobora kubona igitabo cy'amasengesho ya kiliziya kiriya bita buri byari, cyangwa liturujia y'amasaha y'umunsi, mu masengesho ya mu gicuku mu cyumweru cya 13, icyumweru cya 13, ku cyumweru cya 13 isomo rya 2 batuha inyigisho Pawulo wa gatandatu mutagatifu yavugiye imaniye muri Filipine ku itariki 29 z'ukwa 11 mu 1970. Iyo nyigisho iguye ku mutima. Ushobora kuyisanga muri uyu muyobora mu Gifaransa, kuko nayisomye mu Gifaransa kugira ngo nibura umuntu ashobora no kuyumva atwaye imodoka ye cyangwa se yikorera utundi turimo, kubera ko ni inyigisho itubwira ibyo umuntu wese w'iki gihe yagombye kuvuga. Yesu duhuriye mu izina rya Yesu, nta wundi waduhuje ni Yesu. Mu Banyafilipi umutwe wa 2 umurongo wa 9 kugera ku wa 11 ati Pawulo intumwa mutagatifu ayobowe na Roho Mutagatifu, abantu bose nimamara kumva izina rya Yesu munsi mu ijuru n'ikuzimu bose bapfukame, kandi indimi zose nta na rumwe ruvuyemo zamamaze ko Yesu Kristo ari Nyagasani, bihesha Imana se ikuzo. Indimi zose. Urwawe rero kuva none nirwinjire muri izo. Tudaciye ibintu ku ruhande, Abanyarwanda benshi usibye ko atari nabo bonyine bakunda kwivugira Imana, bakumva ko babivuze. Ibyo ngibyo nta muntu uzabigukuramo. Roho Mutagatifu niwe wenyine uzabigukuramo, akubwira ati nguhaye imvugo nshya, nta wundi wabihindura. Buri gihe uzavuga Imana wumve wamaramaje, ariko umunsi Roho Mutagatifu ikibatsi cya Roho Mutagatifu cyagusendereye, amaso yawe azafunguka, wumve ko niba utayise so cyangwa papa wawe ntacyo mupfana, uri ikiremwa mu bindi. Ariko iyo winjiye mu rugo rwa so yabibaye ibindi. Imana ni data, Mana data. Kubindi basigara bivugira data gusa, kuko Yesu atubwira muri Matayo 23 ati nta wundi muvyeyi mufite usibye data wo mu ijuru, ntimukagira undi mwita so. Iyo rero mwumvise iryo banga wakumva se wabura iki kandi? Ariko nyamara abantu benshi ibyo ntabyo bazi. Ati ndi muze dusingiza Imana, barwose iryo koraniro, ni muze dusingiza Imana. Ese muyise data na mwana na Roho Mutagatifu mwabiki nkuko Yesu abitwigisha? Ubwo biragoye ku buryo mutabivuga ngo mubirangize. Nuko bitabarimo. Reka mbabwize ukuri, arabyumva. Umunsi byabajemo ntimuzashobora kutabivuga ngo bumve mugize amahoro.
nuko bimeze. Ibanga se ry'ubutatu butagatifu niba roho mutagatifu atari gukinguriye urinjira se ujya hehe? Mukurire abanyarwanda benshi ntabwo barinjira mu iryo banga. Batwigije kwikora ku kimenyetso cy'umusaraba, n'ubu buryo tugikoraho, amagambo dukoresha kugeza indimi zindi nashoboye kumenya ntabwo mu kinyarwanda tuvuga ibyacu. Barabyemeye nyine, ariko ari twe tubibasabye. Twashoboraga kubasaba n'ibindi nabyo bakabyemera. Abarundi baravuga bati ku izina rya Data na Mwana na Mutima Mweranda. Urumva? None se ibyo bihinduye mu kinyarwanda wavuga iki? Twavuga tuzi ku izina rya Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Uko Abafaransa bavuga cyangwa se Abongereza cyangwa mu Giswahili, abazi izo ndimi ni mugerageze kubizirikanaho. Ntabwo ijambo Imana rizamo, ariko Abanyarwanda twayizanyemo. Niba tuyita Data birateye, ariko si ngombwa ko twibwa tuvuga ngo by'Imana Data n'umwe n'uhoraho, nta n'undi undi se watubyaye ninde ufite ububasha bwo kubyara usibye uhoraho? Data uhoraho ni ubyara. Mpamvu bati ku izina rya Data na Mwana na Roho Mutagatifu, mu by'ukuri bihagije nkuko Abarundi babikora, mu Giswahili bakabikora, mu Gifaransa, mu Cyongereza, mu Cyesipanyol n'ahandi. Igihe kizagera n'ibyo byo mu Rwanda bihinduke. Njye ndabyifuza n'umutima wanjye wose kugira ngo tuvuge nk'abandi, turi ku izina rya Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Ariko mu gihe ibyo bitarahinduka, imitima yacu niyo Yesu ashaka guhindura kugira ngo tube abana ba Data koko. Icyo nicyo cy'ingenzi, maze ururimi rwacu ruvuge ko iyo Mana ari Data, Mana Data. Nkuko mu Banyagalati 4 kugera ku 8 Pawulo intumwa nyine abivuga, cyangwa mu Banyaroma 8:14 kugera kuri 17. Iyo gihe kirageze ngo n'amakoraniro y'ivugururwa muri Roho Mutagatifu avugurure izo mvugo za nimuze dusingize Imana, muze dusingize Imana. Mwavuze Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, birabatwara iki? Cyangwa muti dusingize Data na Mwana na Roho Mutagatifu? Nkuko nakunze gusengera kenshi mu Ruhango, mu isengesho ryaho, hari amagambo rimwe na rimwe bakoreshaga, cyangwa se ni Kanyanza n'ahandi bakora amasengesho yo gusabira abarwayi, bahamagara Data. Muri icyo gihe n'igihe cy'isengesho rikomeye cyane, riba ryimbitse. Abo bana bose bateraniye aho ho mu Ruhango, niba ari 1000 bingahe, niba ari 5 cyangwa se birenga, bose bavuga ngo dawe ndagusenga, dawe ndagusenga, dawe ndagusenga, Yesu ndagusenga, Roho ndagusenga. N'amagambo abatura imitima yabo, ntabwo ari amagambo abonetse yose nayasohotse mu kanwa kwa Yesu. Dawe ndagusenga, akiri byanjye byose, dawe ndagukunda, Yesu ndagusenga, akiri byanjye byose, Yesu ndagukunda, Roho ndagusenga, akiri byanjye byose, Roho ndagukunda. Tekereza abantu 1000
icumi barimo bavuga batyo icyarimwe. Umutima wa data urabaduka. Byanze bikunze agakorera ibitangaza aho hantu. Ntabwo ari kimwe n'abandi barimo bahamagara mana. Aribaza ati ariko se bariya bazamenya ko ndi papa wabo ryari? Bariya abantu banyangiye iki? Nabagize mpe mu by'ukuri? Kuki badashaka kuba abana banjye bagahitamo kuba ibiremwa gusa? Ntabwo ibintu bibabaje. Mana data, ngaho tangira rero wivugire data. Mana data. Cyangwa se dawe papa. Aba. Nk'uko Pawulo intumwa bitubwira. Maze urebe ibyo uzabishobora. Roho Mutagatifu natabigu ntabyo uzavuga. Ese se bagira ngo ntabwo ari njye ubihimba, ni Yesu ubivuga. Ngo se ni Yesu ubivuga. Ko Yesu ari we mwigisha wacu se. Dukora iki? Tugire gute? Nuko bimeze. Ntabyo uzigera uvuga. Kandi wenda uzaba umuntu ukomeye muri kiliziya cyangwa hanze yaho, ariko ntuzigera uvuga ngo da Imana niso. Kada nunabivuga ntibizaba bivuye ku mutima. Ibivuye mu mutwe rero ntibiba bifashe. Umwana hamagara asa bikuye ku mutima, maze umutima we akawufungura. Cyangwa se mama we. Yaro ni ingabire Roho Mutagatifu. Ingabire yitwa ubusabanyiramana, nuko bayise mu Kinyarwanda. Gituma nyine umutima wawe ubwira nyine so nka papa. So uhoraho. Ariko mbega ukuntu twarateteshejwe. Uhoraho ni papa wawe. Umva icyo bisobanura. Nawe rero aho kugira ngo umwite so papa uti mana. Uzareka kuba umuyisilamu ryari? Uzareka kuba umuyahudi ryari? Ngo umukristo gatolika winjire muri Yesu. Mana data. Nihasingizwe Imana data se wa Yesu Kristo. Cyangwa se nihasingizwe Imana se wa Yesu Kristo. Nise kandi akaba data. Ni Yesu wabishatse. Reka rero Yesu akubwire ko iryo ari ibanga. Maze iryo banga nawe umusabe kuvunguriraho, ntabwo azabikwima. Kugira ngo nawe ujye uvuga uti dawe. Maze uvuge Yesu. Uvuge Roho Mutagatifu ku rurimi rwawe. Siko hari abantu bashaje batarigera bavuga Roho Mutagatifu babikuye ku mutima. Nibyo koko basenga babikuye mu mutwe, bavuga amasengesho kiliziya yabigishije, ariko umuntu ashatse yavuga ati ayo masengesho sa yabo n'ayabatagatifu bayahimbye. Niba rero utayagiza yawe nkaba nyiri ukuyahimba, ntuzigera uyasenga uko bikwiye. Yesu rero niwe intumwa zamamaza. Maze Yesu Kristo wamara kumwumva ukamupfukamira, no kuvuga ubuzima bwawe bugahinduka. Ukareka gusambana. Urabyumva? Bishoboka bite ko umukristo asambana? Ukareka gusinda, umukristo asinda ate? Ukareka kwangana, umukristo yangana ate? Ukareka kubeshya, umukristo abeshya yoherejwe nande? N'ibindi byaha byose. Ubuzima bwawe bugaca bugufi. Ukareka kwirata no kwirarika. Reka gukandagira abandi ngo twebwe rero muri bande. Ngahoze nimudukize coronavirus COVID-19 turebe. Muri bandi. Kubyo mwakandagira abandi. Yesu Kristo umupfukamiye aca bugufi, akareka kugira abo yongera gucunaguza, cyangwa se guca ibicuma, cyangwa se gucagaguramwo ibice. Ababuza amahwemo. Ubuzima bwe bugahinduka urukundo. Yesu aravuga ati nimundebereho, mfite umutima utuza kandi woroshya. Muri Mateyo 11:28 kugera kuri 30. Ubuzima rero bugahinduka, umuntu akaba umuntu wiyoroheje, aho kugira ngo umuntu agende yiraritse, haca ibiti n'amabuye ngo aratunze.
cyangwa se ngo yize amashuri cyangwa ibyo byose, cyangwa se ngo abahungu niwe bareba gusa, ni umugore w'igitangaza cyangwa ni umukobwa. Ibyo byose kuwa gatatu w'ivu batubwira ibyo ari byo. Hari amagambo bakoresha rimwe na rimwe, cyangwa se ashobora gukoreshwa. Bashobora kubwira bati hinduka kandi maze wemere inkuru nziza, cyangwa se menya ko wavuye mu gitaka kandi uzasubira mu gitaka. Ibyo byose bizasubira mu gitaka. Umaze kubyumva rero atyo, aca bugufi imbere ya Yezu. Nyagasani Yezu, ntacyo ndicyo rwose, ntacyo ndicyo, ndimo ndakandagiza iki, nduwuhe, umva ijwi ryanjye. Nyagasani Yezu Kristo rero ubwo atwiyigishiriza iryo banga rikomeye ry'ubutagatifu agira. Muri Luka umutwe wa 10 umurongo wa 21 gukomeza kugera kwa 24, ako kanya Yezu himbazwa na Roho Mutagatifu. Urumva? Roho Mutagatifu. Maze aravuga ati dawe. Urumva? Roho Mutagatifu, dawe, dawe, mutegetsi w'ijuru n'isi, ngushimiye kw'ibyo wabihisha abanyabwenge n'abahanga, abanyabwenge n'abahanga, ukabihishurira abaciye bugufi. Koko dawe, urumva? Dawe niko wabyishakiye, byose nabyeguriwe na Data, kandi ntawe uzi mwana uwo ari we keretse Data, nta n'uzi Data uwo ari we keretse Mwana, n'uwo Mwana ashatse kubihishurira. Urabyumva? Hanyuma hindukirira abigishwa bababwira ukwabo ati hahirwa amaso abona ibyo muruzi. Ndababwira ukuri, abahanuzi benshi n'abami bifuje kubona ibyo mubona muruzi ntibabibona, no kumva ibyo mwumva ntibabyumva. Urumva ayo magambo? Niyo washoboye kuyumva? Ubushya koko wakomeza kuvuga ngo Mana gusa ukumva uravuze? Bati Mana Data, singizwa dawe, singizwa Mana Data, Mana Data turagusingiza, uri dawe, uri hano, uri umubyeyi, singizwa dawe. Ngo umuntu wuzuye Roho Mutagatifu, ntawe uzamuguha rero wundi usibye Data, mu izina rya Yezu ngaho musabe rero. Ngwino Roho Mutagatifu, ngwino Roho Mutagatifu unyuzuze urukundo rwa Data. Iyo ngabire se yo kuvugurura abantu mu mivugire yabo, tugereranyije nuko abantu benshi uzatega amatwi wumve niba hari izina ry'ubutatu butagatifu risohoka ku rurimi rwabo ni bangahe. Nakunze kubwira abantu ni umunsi wagiye mu isoko, kera amasoko akirema, muri iyi minsi ntarimo kurema mu bihugu byinshi. Umunsi wagiye mu isoko kumva umuntu aravuze ati Roho Mutagatifu, uzamenye kubonekewe. Njyewe kugeza ubu ntawe ndumva mu masoko nashoboye kurema, ntawe ndumva avuga ngo Roho Mutagatifu. Kubera iki? Roho Mutagatifu ntavugirwa mu isoko. Nuko nta buraruza Roho Mutagatifu. Umunsi bavuze Roho Mutagatifu nuko uzaba babihawe n'ijuru na Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Ntawe upfa kuvuga avuga ngo Roho Mutagatifu. Hari umwana urumva yiga kuvuga avuga Roho Mutagatifu? Hari umwana urumva yiga kuvuga avuga Roho Mutagatifu? Wamukura he? Usibye n'uwo mwana wiga kuvuga hari abashaje bataravuga Roho Mutagatifu, batazi kuvuga Roho Mutagatifu. Nibaza utazi kumuvuga ngo umuhamagare, wavugana nawe ute? Yakuvugira amate? Roho Mutagatifu, Roho Mutagatifu, Roho Mutagatifu, Roho Mutagatifu, Roho Mutagatifu, Roho Mutagatifu. Roho Mutagatifu yaramaze kuzura intumwa zahagurutse zivuga Yezu.
Ubushize mu nyigisho twavugaga ko umuntu nyine Roho Mutagatifu yujuje ingabire yo kwigisha ahaguruka avuga Yesu. Ariko ikindi kijyana nuko kuvuga Yesu nayo mavi, uko guhinduka nyirinzina, ururimi rwe rukavuga, amavi yapfukamye imbere ya Yesu, nukuvuga Yesu amuyoboye, Yesu amuyoboye kandi agafasha abandi nabo gufasha amavi hasi, gupfukamira Yesu, bakareka kugendera mu bibi. Ingabire rero yo kwigisha nkuko mubizi ishamikanye n'ingabire yitwa guhanura, ubuhanuzi, urumva bikananuzuzanya. Muri urwo rwego rero umuntu wigisha ntabwo yamamaza gusa, aranamagana. Umwigisha wese w'ukuri n'umuhanuzi byanze bikunze muri uko kwamamaza uwo yemeye Yesu no kwamagana ibyo Yesu yanga. Niba ushaka rero kumenya umwigisha w'ukuri, ikimenyetso cya mbere, ese aravuga Yesu? Arashaka ko abantu bakunda Yesu? Arashaka ko abantu bamenya Yesu? Ubwo niba avuga Yesu, avuga na Roho Mutagatifu, akavuga na Data. Kuko Yesu Kristo, nkuko twanabivuze mu nyigisho y'ubushize cyangwa se mu yindi nyigisho, ni inzira ku nyigisho kuri 25 z'ukwa gatatu yanyuze kuri uyu muyoboro. Yesu Kristo ni inzira, ukuri n'ubugingo, ntawe ugera kuri se atamunyuzeho. Iyo rero uhuye na Yesu byanze bikunze kuyobora kuri se, uwo muntu nyine atoza abandi gusenga Dawe uri mu ijuru abikoranye urukundo, agatoza abantu gusingiza Data, gusingiza Roho Mutagatifu, gukunda ubutatu butagatifu, urukundo rw'indatoranya, ariko urukundo buri wese yihariye. Buri wese afite mu bapersona b'ubutatu butagatifu, afite uko abana na buri wese wamenye Yesu. Umuntu rero uvuga mu izina rya Yesu yamagana ibyaha, uravyumva, nta na kimwe akatiye. Ntabwo umukristo wahawe iyo ngabire akatira ibyaha, ugasange avuga kimwe ikindi akireke. Nkuko hari uwigeze gutanga inyigisho abyita gutyo, ndumva ari Nkomezamihigo Modeste mu nyigisho yigeze guha abantu mpari, abwira abantu ati hari amavunja 15 ati ufite rimwe muri ryo atamenye ko ijuru atazaryinjiramo. Ati mutega amatwi neza mwumva ayo mavunja yariyo. Ayo mavunja rero kimwe n'ayandi yose, ata Pawulo intumwa arangiza avuga ati n'ayandi n'ibindi, umuntu ntabwo abikatira. Nyagasani Yesu Kristo nta kibi na kimwe anonera, amaraso ye yasenye ibibi byose mu izina rye. Niyo mpamvu umuntu uvuga Yesu Kristo yamagana n'ibibi mu izina rya Yesu Kristo byose. Ari byo Pawulo intumwa twibutsa, tujya tubyiyibutsa maze buri wese yumve nuko ahagaze, urabyumva? Kandi nta kibi na kimwe kigomba gusigara, nta vunja na rimwe tutagomba guhanduza uruhindu rw'umusaraba wa Yesu Kristo ngo kituvemo. Iryo vunja rituvemo mu izina rya Nyagasani Yesu. Nkuko rero Pawulo intumwa bitubwira mu Banyagalati 5, Pawulo intumwa avuga ibyo bibi twese tugomba kwirinda mu izina rya Nyagasani Yesu, kuko hanze nta n'umwe washobora kwirinda na kimwe muri byo. Agira ati ibikorwa by'umubiri birigaragaza: ubusambanyi, ubuhabara, ubwomanzi, gusenga ibigirwamana, kuroga, kwangana, gukurura intonganya, ishyari, uburakari, kwikuza, amazimwe, amakimbirane, inzika, ubusinzi, ubusambo n'ibindi nk'ibyo.
ibyo tuvuze ni 15, ariko si byose, amavunja sayo gusa. Naho imbuto ya akomeza agira ati, nyuma yo kurondora ibyo byose, ati ndababuriye nkuko nigeze kubibabwira, abakora bene ibyo nta munage bazahabwa mu bwami bw'Imana. Hari abantu rero umuntu ashobora kukwiherana akakubwira ati nta kibazo, ati kiriya si icyaha da, ati ko twikundaniye se, abantu bikundaniye rega burya, ati nta kibazo kibe kirimo, nta soni, urashinyika mu biki? Ambabarire, urashaka kwicaraho y'umuntu, nta soni, nta soni. Reka Pawulo intumwa gusubiza n'ahandi hantu. Wahawe ingabire yo kwigisha yamagana ibyo byose, kuko izo ngeso mbi iyo zageze mu ikoraniro zirarisenya. Izo ngeso mbi iyo zigeze muri paruwasi zirayisenya, iyo zigeze muri diyosezi zirayisenya, iyo zigeze mu muryango wa Gisiyo Gatolika zirawusenya, iyo zigeze mu muryango w'Abihayimana zirawusenya. Icyaha se muye ko gikurura urupfu. Izo ngeso mbi zibibwe mu muryango runaka, uyu zirangiza ziwurimbuye. Murabyumva? Niba mu muryango w'Abihayimana runaka iyo ingeso runaka irimo iwizimba, izashyirwa iwusenye. Nimwitonde. Roho Mutagatifu ni utanga ubuzima, ntabwo ari ingeso mbi. Uyu munsi kandi mu isomo batubwiraga bati udafite roho wa Kristo wasuwe. Ufite roho w'ubusambanyi si uwa Yesu, ufite roho w'ishyari si uwa Yesu. Amashyari, roho mbi w'ishyari uburyo asenya, agasenya imiryango y'Abihayimana, agasenya imiryango ya Gisiyo Gatolika, agasenya imiryango remezo, igasenya na Kiliziya ubwayo. Hano bagirira abandi ishyari, ashaka kubavuga ibyo batakoze, kugira ngo barimburane n'imizi, maze hari bicaraho bari bicaye. Byose ni ibikorwa by'umwanzi Sekibi. Umuntu wese wahawe ingabire yo kwigisha yamagana mu izina rya Yesu ntacyo akatiye. Iyo ngabire se ntabwo ikenewe, ntabwo ikenewe mu muryango remezo wawe, ntikenewe muri wa muryango wa Kiliziya Gatolika yawe, muri paruwasi yawe, mu muryango w'Abihayimana runaka. Cyangwa niba bateranye ibibi byamaganwe byose nta na kimwe bakatiye. Yesu rero ni muzima, arakiza kandi atanga ingabire zose, niyo kwigisha ni izina rye. Pawulo intumwa agira ati, muzi kandi amategeko twabahaye muri Nyagasani Yesu aya ariyo. Dore icyo Imana ibashakaho nuko mwaba intungane mukirinda ubusambanyi, ahubwo buri wese muri mwe amenye kwifata, agumana ubumanzi n'ubwiyubahe, yange gutwarwa n'irari nk'abanyamahanga batazi Imana, kandi ntihakagire ucumura kuri uwo bava inda imwe, cyangwa ngo amurenganye muri ibyo, kuko Nyagasani azahana abagenza batyo nk'uko twabibabwiye tubihanangiriza. Koko rero Imana ntiyaduhamagariye kwandavura, ahubwo yaduhamagariye kuba intungane. Niyo mpamvu usuzugura aya mategeko atari umuntu abasuzuguye, ahubwo abasuzuguye Imana yabashyizemo Roho Mutagatifu wayo. Niba ya mbere yandikiye Abanyatesalonike umutwe wa 4 umurongo wa 2 kugera ku wa 8. Ingabire yo kwamagana ingeso mbi mu izina rya Yesu ni ipfundo rikomeye ry'ingabire yo kwigisha. Ntabwo ari ukubwira abantu amaryohereza, kuko Pawulo intumwa ibyo ngibyo yabibwiye nyine Abanyatesalonike. Rero mwese mwambaye neza ni ku cyumweru, yaho ati mwese rwose dore ababyeyi bambaye ingori baraberewe. Ibyo ubwo ni bwo butumwa. Amaryohereza nayiki? Hari wari bukize?
Pawulo intumwa ni umwigisha uduha urugero, agira ati inyigisho zacu ntizishingiye ku buyobe cyangwa ku migambi idahwitse cyangwa se ku mayeri, ariko kubera ko yabanje kutugerageza kugira ngo idushinge inkuru nziza yayo, bituma tuyamamaza kuri ubu buryo. Ntituvugira gushimisha abantu, ahubwo gushimisha Imana yigenzura imitima yacu. Ntitwigeze na rimwe tubabwira amagambo yo kubaryoshya, ibyo murabizi. Nta nubwo twigeze dushaka kubungukiraho, Imana irabibera umuhamya. Nta na rimwe twigeze duharanira icyubahiro mu bantu, haba muri mwe cyangwa se mu bandi. Nubwo twashoboraga kwitwaza ko turi intumwa za Kristo tukabagora, ahubwo twicishije bugufi cyane hagati yanyu, mbese nk'uko umubyeyi acyashyanira abana be. Bityo kubera ubwuzu twari tubafitiye, uretse kubagezaho inkuru nziza y'Imana, twari twiteguye no guhara amagara yacu bitewe n'urukundo twabakundaga. Ibaruwa ya mbere Pawulo intumwa yandikiye Abanyatesaloniki, umutwe wa mbere umurongo wa 3 kugera ku wa 8. Ntabwo rero ingabire yo kwigisha ari amaryohereza, ntabwo ari kuba umunyarwenya no gusetsa abantu, ubwo si bwo butumwa bw'uwo Yesu yohereje. Nibyo koko nyine hari igihe ashobora kuvuga abantu bagaseka, niba koko ariko Yesu abishaka, ibyo ni byiza. Ariko umuntu ntabe nyine ari ugushaka gusetsa abantu gusa. Imyigishirize y'uwo Yesu yohereje ni ukugira ngo mu izina rye asenye ingoma ya Sekibi. Kuko Yesu Kristo nicyo cyamuzanye, kugira ngo abantu bose bakire umukiro. Inyigisho nk'izi rero zibihira abantu, nta gushidikanya. Ariko rero ni umuti ubavura, abashaka gukira bose bagakira. Urabyumva? Kuko Yesu Kristo ni umukiza, umutegetsi ni umukiza. Urashaka gukira karorera akigirayo, urabyumva? Agahunga izo nyigisho, asize inyigisho za Yeremiya. Roho Mutagatifu rero ni ukuri, ntabwo wakijije aramukizanye. Niho nawe ushaka gukira kira, niho uzakiza abandi, cyangwa se Yesu azakwifashisha akiza abandi. Hari kumva ayo magambo kandi akamugwa ku mutima. Hari abantu nanone bahabwa ubutumwa bunyuranye, bwo kwigisha ku buryo bunyuranye. Hari n'abigisha mu ndirimbo. Ariko icyo nabonye cyo, iyo umuntu atangiye mu ndirimbo kuvuga amagambo nk'ayo narindi mu mvuga, indirimbo z'abantu ntibazikunda. Urabyumva? Kubera ko zirimo umuti. Zirimo umuti kandi umuti urarura. Ntawishimira guterwa urushinge, ntawishimira kwinjira mu cyumba cy'imbagwa. Nyamara izo ndirimbo izo nyigisho cyangwa se amagambo niyatanga umukiro. Hari igihe Yesu yavuze muri Yohani 6 abantu barahunga. Nuko abaza abigishwa bati ese namwe murashaka kwigendera? Nibwo Yesu ashubije ati, Petero ashubije ati, twasanga nde wundi Nyagasani ko ari ufite amagambo atanga ubugingo bw'iteka? Niba se umuntu atarimo yamagana ikibi mu izina rya Nyagasani Yesu, kugira ngo ingoma ye yubakwe koko ku kibanza ku rutare, iyo myanda yose yavuyeho, izo nyigisho ni nyigisho nyabaki, ntacyo zizamara. Urabyumva? Uzigishwa na benshi. Umugani wa Pawulo intumwa abibwira Timote mu ibaruwa ya 2 yamwandikiye mu mutwe wa 4, ingabire yo kwigisha. Aha mubwira ati ntuzahweme kwigisha. Nkurahije imbere y'Imana n'imbere ya Kristo Yesu, uzacira imanza abazima n'abapfuye ku mpamvu yo kwigaragaza ko n'ubwambi bwe. Amamaza ijambo, uryigisha igihe n'imburagihe, wumvisha ingingo,
utote, ushishikaze mu bwihangane butarambirwa, uharanira kujijura. Kuko hazaza igihe abantu batazihanganira inyigisho ziboneye, ahubwo bakurikije irari ryabo n'ubukirigitwa bw'amatwi yabo, bakazikoranyirizaho umukumbi w'abigisha, maze ukuri bakakwima amatwi yabo ngo bahugukire ibitagira shinge. Wowe rero urabe maso muri byose, wiyumanganye ibitotezo, ushishikarire kogeza inkuru nziza, urangize neza ubutumwa bwawe. Ibaruwa kabiri Pawulo umwandikiye mutagatifu Timote, umutwe wa 4 umurongo wa 1 kugera ku wa 5. Abantu rero hari gihe bishimira kwigishwa n'abantu ntacyo barimo kubigisha mu by'ukuri. Harimo nk'umuntu urimo Pawulo nyine intumwa bivuga neza. Hazagera igihe abantu batazihanganira inyigisho ziboneye, ahubwo bakurikije irari ryabo. Urumva arimo arahunga ngo batavuga irari rye, agahunga abantu bari bwamagana iryo rari, cyangwa se akabasebya. Inyigisho ze nkaziriya ni inyigisho nyabaki, izihetse ntashobora no kuzisubiramo. Urabyumva? Kuko hazaza igihe abantu batazihanganira inyigisho ziboneye, ahubwo bakurikije irari ryabo n'ubukirigitwa bw'amatwi yabo, bakazikoranyirizaho umukumbi w'abigishwa. Zanga nyine nk'abantu nk'ikoraniro ririmo rirashaka umuntu wazigisha, wazatanga inyigisho runaka, ugasanga barimo barahunga abafite ingabire nyayo yo kwigisha, kubera ko bazaza kubabwira ukuri bakabereka ingeso mbi zabo mu izina rya Nyagasani Yezu. Bagashaka bazaza nyine, iri koraniro rero ryanyu ryateye imbere rwose, mufite korari y'igitangaza, mufite kandi ingeso mbi zarabubatsemo. Niba ikibi kitamaganwe ntaho kijya. Urabyumva? Kubera ko iyo bamaganye ikibi umuntu ariyumva, birababaje ariko ni ukuri. Bavuga ubusambanyi, usambana, utama yambonye hehe, ukumva niwe bakozeho, birababaje. Ntibavuze izina ryawe, bavuze ubusambanyi. Ubusambanyi buba bwarabaye izina ryawe, bwarasimbuye izina ryawe, ku buryo babuvuga ukiyumva. Watangira rero ugahunga aho barimo kubwamagana hose. Ngo ziriya nyigisho iziheze ntanazivuge. Ibyo tubisubiremo, kuko ntawe upfa gusubiramo inyigisho z'ukuri. Niba ibi ngibi urimo kubyumva ukaba ushobora kubisubiriramo undi, umenye ko wahawe ingabire ikomeye uyu munsi. Yezu Kristo ni muzima, kandi Yezu Kristo arakiza. Ngaho rero nahisi yose izo ngabire isi ikeneye. Bavandimwe, dukeneye abatubwiza ukuri mu izina rya Nyagasani Yezu. Yezu Kristo yavuzwe, ibibi bikamaganwa mu izina rye, byanze bikunze Roho Mutagatifu afasha abantu kubireka. Ngaho rero dukomeze tumwiyambaze, maze iyo ngabire ahita ubuganizemo, ingabire yo kwamagana ikibi mu izina rya Nyagasani Yezu. Twamamaza Yezu Kristo, byishimo bya buri wese, tubifashijwemo n'umubyeyi Bikira Mariya n'abatagatifu bose. Singizwa Yezu Kristo wadupfiriye ukazuka.